ndabona abantu umugongo wananiranye bagiye kuwukira. Asante. Ndabona abantu baribwa mu nda bagiye gukira indwara. Hallelujah. Sinzurugamba nanjye nzatsinda. Yesu niwe soko, Yesu niwe soko nziza y'ubugingo, niwe mahoro y'abaremerewe. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Buri muntu wese umuremera amashimwe. Hallelujah. Ibitero yari afite biva imbere ye. Hallelujah. Wambaraga wenda kwirukana. Va ku bana b'Imana. Buri dayimoni yazitiye amasezerano yawe. Katina pope. Rema masata ya mama. Katika china. Ndacecekesha imbaraga z'ubwami bwose. Izina rya Yesu. Imana iguhereza icyo ukeneye. Amen. Imana iguha umugisha ukeneye. Amen. Imiryango yawe ifunguke. Hallelujah. Riya mama sata ya mama. Mwijwi ryawe rituje gira icyo ubwira Imana kikugora. Baba wasairi, jina lako litukuzwe. Sante Mungu. Turi imbere yawe mwami. Mutuze twumve imvugo y'Imana. Ndimana iburanye imanza, ndimana yishuye amadeni, ndimana ikirije abarwayi bari kwa muganga, isengesho ryanyu rinkozeho. Marasi fonestiko hati nimwumve bana banje, hetasawi edra hati munkoze ku mutima, popasi fo edra hati nimwashira umugisha wanyu. Amen. Pesifo netasi wiedaba peso edra hati ndi kwandika mbandikira ngo bana banje shewira sifo edra hati inzandiko z'ururembo, inzandiko z'abatambutsa, bamwe ndi kubaha inzandiko zabo, bandi ndi kubaha iz'abatambutsa. Shera posifi edra bandi nkabandikira inzandiko zivuga ngo nimwakira insinzi, bandi nkabandikira inzandiko zivuga ngo nimwakire kubyara, bandi nkabandikira inzandiko zivuga ngo nimwakire urushako, bandi nkabandikira inzandiko zivuga ngo nimwurinde. She pasile fo metosifi rekosiwi edra navugana na profete she to pasifo meko edra hati ndimana showila sifo me hati ndimana yimule ibitereko pesile wi edra hati nkavugana nawe hati nduwiteka ninje wakugabisha umurimo. Amen. Mu butayu, mu mashamba, mu muhanda nabonaga ko ukwiriye impano zanjye. Mes wili posifo metasa na wira haterega igihe kirageze gutangire ukorera umurimo hanze. The bala kolesa. Me wila si wile po shetasa foedra hati niwakire mikoro irangurura ku buryo n'abana bari mu nda. Amen. Bumva kuranguruye. Nesi wile fo metasi wira hati kandi mwana wanjye niwakire inkoni. Amen. Sheta se wole pasiko hanawiri foedra ngavuga nawe ngo ndimana hati nta mubi nta kibi nta mubisha uzamenyera ubuturo bwawe. Amen. Heso wile stifo edra nakubwira ngo ndimana ihagije uburama b'urugo rwawe ndetse n'abusenge. Amen. Peso wile stifo lewo henatawi edra Meso wile stifo edra mu minsi itatu mwana wanjye hari icyo nkoze cereka abantu bawe ko bavuganye nawe. Tazonga la va. Me posi tasi fole kode wi henasa wole fo edra hati kandi nkakubwira ngo ndimana izambuye ibendera ry'ubutsinzi. Urakoze Kristo. Netasi wile posifo neshawile stiko edra hati irambura ibiganza byawe hati nongera nturemo mu bundi buryo budasanzwe. Hallelujah. Metose wale fole stiko edra hati kandi lewo se fole atukore ku maso nongera nguhuma. Me fotesi wi ukore ku matwi yawe nongera nganire nawe. Me sole fo edra atukore ku mutima nongera nguhaza ibyishimo mwana. Hefo etasiwi lefo mabango dimani kuzamuye kure sikariye hamwe uzajya uvuga ibikomangoma bikumva ko wavuze. Meto pasifo edra hati ndimana iguhe gikundiro mwana we kandi ntabwo uzapfuzarama. Meto siwi lefo edra murimo wange ni mugari kandi uragwiriye. He pasa wole pasifo shena wira sti edra hakubwira ngo ndimana nesara edra hati nukuri mwana wanje hati hari imigegesi hati hari izindi nsinga hati hari ayandi maraso nongeye gusana. Urakoze Kristo. Me posi folestiko shelawi esta edra hati kandi nawe mwana ngushize hejuru. Urakoze.
posi tasifo atacira igikundo kidasanzwe heko era ati kandi nguhuje n'abakomeye heso pasi efo era ati nta kizongera kukwishamo nta nuzongera kumenyera amazina yawe nta n'indwara izongera kumenyera ubuzima bwawe nta mpanuka izongera kumenyera ubuzima bwawe aya masaha wandika ngo Imana ivuganye nawe heso pasi era kuko nge ndi so nkaba inshuti yawe ikomeye nkaba umuvandimwe wawe nkaba na mama wawe hati kuri wawe sifora nzewe ndi byose byawe niyo mpamvu aya masaha wandika ngo Imana yanjye yavuganye nanjye amagambo akomeye irambuye ngo impaye umugisha w'amajyana amaza impaye umugisha w'ibirara bine hati kandi sifora hati ngucaje ku ntebe ikomeye batazaguhagurutsaho n'iyi nzu izi kuzimu zazikuka iyi ntebe nkwicajeho urakoze Mana ntawe uzayigukuraho urakoze kandi ndavuze ngo ijambo ryanjye rikomeye amen ribanye nawe amen kandi ribaye muri wowe na mwuka wera yamanutse ndabona mwuka wera yamanutse kugira ngo amenye ko riya mama kata yaba uko nabanaga na Mose jene masete wabanye n'abato banje riya mama kata yabo bana n'aba Mose turakumva Mana muri riteraniro turaguhamagaye Jehova manuka mwuka wera ijwi ryawe turarikeneye yeganyeza buri imbaraga zose za Satani buri kirere cyose imbaraga za Illuminati zafashe turakubohoza turabohoje ikirere turabohoje ikirere tunganira Imana yes thank you Lord yuyisenga tashikita siri anduyumire ukawera manuka tubana nabayo yuvashindushi usibe nari nashira tasiko memo kala zole la sali Tubana nabayo tubana nabayo yuvashindushi usibe nari unikorera. Uwo mugabo wambaye rinete irukanka uze hano mureke kwicara tujye gusenga. yes Jesus Nyura hano kuva uyu munsi aya magufa abiri yo mu mugongo yari yaratandukanye hallelujah muganga mfite randevu ya muganga byagenze gute mugongo kuva uyu mwanya aya magufa agiye kongera gusubirana niko Imana ivuganye nawe. amina amina hallelujah haleluya Papa uragaragara nk'umubosi ariko Satani yagutwaye ibifatika mu mwaka w'ibihumbi 2022 mu kwezi kwa munane tujya gusatira 2023 mbonye wari ufite ubucuruzi bunini ariko bwose bwahombye utazi kuntu bugeye rwose wacuruzaga ibiti nacuruzaga butike yagiye yarahombye kuva uyu munsi Imana igiye kongera kuguha imikorere ifatika. haleluya cya kabiri ukunda Imana ariko uhura n'ibibazo byinshi genda Yesu arakuboha. katuzamurira Imana icyubahiro aturindishe babazagira bwira umuntu muri ko ngo Imana yumvishe gusenga kwawe. ndagukene ku manywa na nijoro mu bihe byose umbera umumugisha wawe kukuwutanga nta mubabaro unkomereze ku manywa na
shikota serebonesta Ponezene malashike. Okawimana karibu. dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye ngume